Don't want peace. I want problems always. Iriya nyana y'imbwa ngo ni Zamu irasinziriye mu kazi, aho cyicaye buriya hari uburiri byari kuta. Yewe, ndaza kugura imbwa pe, kuko kiriya cyo keretse wahashyira ibuye n'imbwa niyo nayihorera. Ubundi se kirasinziriye buriya ni kuri aka kazi gakorwa? Ubu se buriya azabona itike imusubiza iwabo umunsi namwirukanye? Cya gicoco gose, ubwenge buke. Ubuse kuko mw'iyi mbwa ubu yahaye akazi ko kuryama kuri iki gipangu, ko kimeze gusa wagira ngo ni urusorori. Zino nyana z'imbwa zivamo utazi ikibazanye, ikizanye koko, ku buryo ujya gusinzira no ku muryango. Kigoryi gusa, ubwenge buke. Kanguka kimeze. Nagufashe, wumva? Nagufashe, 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 nagufashe. Ni ahantu uri bucike. Reka mukawe, reka coco gusa. Boss. Ko kireba nta n'isoni, wa mbwa, urasinzira no ku gipangu. Hano ni kwa so. I don't want peace. Waje gusanga I want kurya problems always. Icyo kintu cy'igicucu gusa gihagaze kiri vide gusa. Kandi nari namubonye. Kabona icyo wabonye ndetse. Yari ari ahangaha. Inde wa hehe? Kwa wa hehe, eh? Nibwo avuye ahangaha ariko. Gukora iki? Aho wari usinziye, wari urimo uramurota se? Kigoryo, ubwenge buke gusa. Kandi Bamubwire. avuye aha. Niko. Avuye Manza aha. wumve, ntega amatwi nyumve. Yego. Uri kunyumva? Yego. Waje usaba iki? Akazi. Hano ni mu biro wari uri hehe? Nari mufite, namurebaga muri radari, ntabwo yari kuncika. Yoroshye umusore, tuzi. Ni ukuvuga ngo rero ndabona urutwa nuko nagurimuka. Oya, kandi se imbwa, boss, imbwa. Ndakubwiye ngo Yego. ndakwirukana. Eh? Ndakwirukana. Eh? Maze wumve, ntega amatwi nyumve. Yego. Tuzi, sibyo? Yego. Ninjye ndi kuvuga. Ndakwirukana amashyirimuka, cyangwa se mo kimwe, niba imbwa itanaje nonaha amashyira ibuye. Oh my God, bro. Ko n'ubundi uburyo usinzira niba rihari ntabwo ryakoma. Imbwa. Nasohotse mu nzu ndeba. Ye, nakurebaga hano ariko njyewe. Ni boroso wambonye? Oya, kandi njyewe nari ndi gucunga umujura. Wamucunyaga hanze cyangwa wari uri hano? Nari mufite, nawe mufite. Ah, umunyereke rero, muzane hano, muzane hano mubone umujura uvuga, muzane hano. Ubwo nyine eh. Umujura umbwira ndamushaka ngaha. Ndetse niyo nkoni wari ufite niwo mujura uri kuvuga? Ubundi uba muzima muri wowe. Ubwa mbere ntabwo nagufashe, ni n'inshuro ya kangahe? Ya mbere. Ni inshuro ya mbere. Uzi kubara? Ubushize uwo musanga hano hanze y'igipangu, urabyibuka? Yego. Ubwa kabiri nza nkakomanga nkikingurira, urabyibuka? Cyagiye kandi mabuja yari amaze gutambuka nawe. Yoroshye, yoroshye. Yego. Hanyuma yaramaze gutambuka ndikingura se wacicucu? Jesus is Lord. Oya, ariko njyewe igisambo nari ngifite dore. Umva, yoroshye, amagambo makeya, hano ni kwa nduri? Kwa boss. Boss wawe ninde? Ariko nanjye runo rugo turarufatanyije, kuko ndahari nawe ntabwo wabyura umutekano. Ubu se nawe ufite umutekano? Ugenda turukera kuri aho wari uri kundeba, aho nabyukiye nkaza nkiborosa. Kigoryi ko gisa gusa. Bose nawe kandi ikindi kibazo, ibintu byawe byose uhita ufata imyanzuro uhubutse. Ubu koko ugiye kunyirukana uyobewe ko ari njyewe gukora umutekano neza hano? Ubu uranyirukana njyewe Oh my uri God. wamwe mu cyaro, ukanzana ukambwira ngo ugiye kunzana i Kigali, kandi n'ejo bundi uribuka ko ejo bundi nafashe za mbwa ebyiri zinjiye hano, nkanagufatira na bya bisambo na wa mugabo uri guca, wa mugabo waje hano azanye na mabuja, nawe naramufashe cyagiye. None agakosa kamwe kaba kabayeho niko gahita gatuma unyirukana, bose. Ubwo nimba ari ibyo ngibyo nyine, nanjye urampereza ya yandi y'amezi 3. Umva we mugabo, banza nyumve neza, ntega amatwi, uranyumva neza? Hano urarya mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Bariya wafashe, wavuga wafashe uwo mugore ngo n'izo mbwa ebyiri, byari mu nshingano zawe, ariko ntabwo nakubwiye mu cyaro ngo uje kuryama. Ayo mezi 3 uri kunyishyuza ukwezi gushize, ntabwo naguhembye kujya kuyanywera ugahita uyamara ukagaruka ahashije iminsi 2. Sinakwihanganiye. Ukwezi kwa kabiri ntabwo wambwiye ngo bayakwibye, ngo wari gutembera barakwiba? Ko kimeze gusa kiri kureba ngo gutyo nibyo byiso. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha uri ni iwanjye. None ahangaha kingura igipangu mubone hanze yacyo. Ariko bose, hari n'imyenda mu nzu idafuze. Naragushatse muri uru rugo? Ye, waranzanye. Ariwo n'umugore wanjye nyine yagiye gushaka nkamuzana hano. Twembi. Mwembi. Uriya namuzanye ngo ibyo byose uri kuvuga. Ajya abikora, muzanamo umufasha we. None gusinzira, bwira bati sohoka, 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 sohoka. Harya boss, ntabwo umaze kumbwira ngo amezi yanjye 3 undimo, ngo amafaranga uzayamemba ku itariki 30. Nanjye uru rugi ngiye kurukuraho, nzarukugarura ku itariki 30.